izaza mu kimonyo hamwe bita muri bisedo zaza hanyuma basanga ntazi kwandika izina rye baramwohereza aragaruka abari utsinda twe turasiga tobame nafashe mu kanwe ikambi bazaga urugo iwabo muhira bisa ahantu bishimira ikambere mu rugo n'ahantu iwabo yaravuze ngo ikambere ku ruhimbi ikambere ku irimbi. Ifandwa TV fatanya namwe mwese kugira ngo twibuke abacu abo tuzirikana uyu munsi n'abandi bose bazize jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda rwacu by'umwihariko mu karere kacu ka Rwamagana no mu ntara y'Iburasirazuba. Nk'uko bababwiye nitwa Murigo Emmanuel nkaba ndi umuturage wo muri Murenge hano hafi yaho kwa Muhazi nkaba ariho naravukiye ari naho narokokeye nkaba nigisha igihe gito muri kaminuza ya Byumba bita part-time lecturer nigisha igifaransa. Rero kuvuga amateka gutanga ubuhamya muri jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 ufite imyaka hafi 70 warabonye ibindi bimeze nka jenoside mbere yayo ntabwo byoroshye. Ndagira ngo munyihanganire ntangire gato nkiri umwana ndihuta. Buriya nagiye kubona nkina mu muhaburi wacu mbona abantu baje biruka bafite ibibiriti inzu za kera muzi ko zari ibigori bishakaje ibirere n'ibikenyeri baraza bahita barasa baracubika gese nari nzi ibyo neza ariko mu kanya gato haza umuntu wiruka rwabuciranira mwibuka kuko baramungiye kandi navuye maze kumumenya bari tuturanye hafi aho nari muzi aravuga ati iyo nzu y'umusaza ni mwizina abantu bari batangiye kwitwika barizimye koko kandi umusaza yarahagaze uruhande rwabo ngaho. Naje kumenya yuko yarabwiwe na Sebazungu Isidore kuko nawe yari umucurabwenge wa revolution muri 1959 muri aka gace arazwi n'abantu benshi batarokotse ubugira nabi bwe baramuzi. Hanyuma barabizimya umusaza wa muhaye igitambaro cy'umutuku ngo abumukariho. Naje kumenya ko Sebazungu twari duturanye waba ari abakene ngira ngo se ntiyarakina ariko yarigaragara mu kurwanya witwa Kayibanda noneho mu biruhuko akaza mu rugo umukecuru wanjye yagira ubuntu akamuha amata akamuha ibirunge agahaga hanyuma aradukunda muri urwo rugo. Iyo wari utumye uwo mukari muto wo muri ako gace ati hagarika abo bantu badatwika iyo nzu y'umusaza bamuhaye igipapuro iki mwenda w'umutuku undi bawushyira irembo wabaye mukari muto baramujyana bakajya gutemberana nako nso gutembera bajyaga gufata kuko nabona kandi abantu batwaye ariko yagize iki baramurekura kuko yari nk'umurwayi aragaruka. Ibyo nabimenye nyuma wari uko byagenze. Hanyuma Sebazungu nawe waje kudufasha ugaruka hariya iwacu twari twarahavuye muri 1962 nibwo twahagarutse. Abavandimwe bacu ba data wacu barabataye mu kiyaga cya Muhazi abandi barahunze ubutaka bwacu barabugabanye ariko hari agashito kari gasigaye tugasubiramo ubona njye mbabwiye nkiri umwana kw'ibyo nabibonye. Ikindi nabonye icyo gihe muri ibyo ngibyo ahari nanjye kubona twari tuti hafi y'umuhanda mbona haciyeho abantu b'abasirikare bagenda bagenda bafite n'imbunda bambwiye ngo ni ba Kamina b'abakongomani ariko umuntu wari bari imbere yari umuzungu n'uwari bari inyuma yari umuzungu barabariki babakomanda. Ibyo ngibyo narabibonye muri icyo gihe cya revolution. Ubu nabonye n'indege yiguruka ije kuri impapuro zigwa hasi zirari zigusoma abazitoraguraga baravuga ngo yitwa Ngomba Bishire. Iyo ndege yitwa Ngomba Bishire bagasoma nayiza nkabona bafashe imihoro barutse n'imiriro bagiye gutwika bari bafite n'ibibiri. Ubwo rero muri 1962 twagarutse hariya nibwo natangiye ishuri. Hanyuma wenda amateka y'ishuri ni ngombwa ko tuyavuga kuko
ikakari ku ruhande akazagaruka bakamushyiramo. Yaradusumbaga twese, yasumbaga yewe na data n'abandi bose. Naragiraga inkazi, ibyo bindi ni abantu batumva neza. Naragiraga inkazi, turagira inkaho twateranyaga n'izaka, akagira inka yitwa inyumba. Niyo yagendaga imbere y'izindi, yagiraga inka zitagira nko ku 10 ariko nziza cyane. Uwo mutwa yitwa Sagahutu niwe shefu w'abatwa bose batuye hari Kabare mu murenge wa Muhazi. Ariko baragize kuvuga ngo abatwa ni ibice. Navuga ni mu bwoko bwose harimo abagufi n'abarebare. Uwo mutwa Sagahutu niwe shefu w'abatwa bari hariya, ariko n'abandi bitwa abantu guteye banga ari kwamagana n'izi kwamagana. Tuguteye na bo babaga indimwe baresaga bati. Baradusumbaga twese. Abize rero ko abatwa ari bagufi, byo simbizi. Niyo mpamvu ngiye numvaga ari umuntu nk'abandi. Tugiye kwiga izaza muri 72 na 3 ko batwirukanye. Naramugaruka nkamusanga mu rugo amurwaho. Akambwira ati uzi ko ugiye kuzaba umuhanga ukamenya ubwenge. Nkaje. Ari ntawe ugiye. Ati nkaje ukamenya ubwenge. Ati abantu b'abahanga n'abantu babiri. Ati umuntu wizi n'umuntu wahatse. Yajyaga arahira Karomba n'abandi batwari bamutwaye, ugiye kumenya ubwenge uzakigika igihugu. Ati ubwo wize ukaba umeze nkanjye wahatse. Urumva uko yumvaga ko abantu bazi ubwenge ari umuntu wahatswe. Rero je sinumvaga ko nuvuga nshobora kubona umutwa ntacyo bintwaye. Ubwo rero twaje dutyo tutabizi, tugeze aha turi kwamagana mu mwaka wa 5 wa 6 turi namenye neza ingengabitekerezo ihari mu bana mu babyeyi. Ejo yitwaga Bihire yazaga ariko byakaze rwose muri 1978 aza kubaza buri mwanya muhaguruka abahutu abatwa abatutsi bani n'abaye n'abantu bakutaga buri gihe cyangwa bagatanga raporo za buri gihe za buri kwezi z'abatutsi barimo. Nazamutse ku wa mbere ngira ngo nageze mu wa 5 ariko natangiye ku wa 2 wa 3 mu wa 6 hariya sinzi ibibazo nari nahuye nabyo wenda nari nahungabanya hafi. Noneho ariko reka nzagire mu wa 6 gutsinda byanjye hatangiye w'abagwa 10 abari baheraho. Ari n'umukobwa witwa Magumeri w'umukozi wacu witwa Karoli uba ijoro watsinze ajya izaza mu Kimonyo aho bita muri Bisedo zaza. Hanyuma basanga ntazi kwandika izina rye baramwohereza aragaruka. Abari gutsinda turasiga tobambe. Ndasetsa abantu bavuga abo babizi ubu mu migaga imyaka 7 mu mwaka wa 6 cyangwa cyangwa abana yireza wajya ugataha ugashaka umugore. Byagushoboye. Noneho ari uwundi Giswahili hariya rwose bageze bararongora birashoboye. Kandi abagabo wa 2 wa 3 wa 4 wa 5 barazakubitaga rero buri gihe ukabona ko ibyo bintu uko bifite ikintu bigambiriye. Iyo umuntu yiga kabiri kwitwa kutura, gatatu gutirikura, gukwatirikura, gusizirikura, gusetirikura. Ukagira kabiri. Ukaba muri wa 6 wamuduye ukajya gusibira mu poroso y'Faria, ukajya gusibira insinda, ukajya gusibira isofu, ukagira imyaka 7. Barambira ugataha kandi uwambe. Ubwo rero ko nta kintu bashingiraga rwose kijyanye n'amanota n'ubwenge bashingiraga kwibangura riri aho ngaho. Niyo mpamvu rero kuri cyo amashuri kugira ngo mwumve ariko byaratangaza kubona abana bandi babizi bazi kuri umutuku bagira ngo nibeshye cyangwa ushaka kujijishwa cyane wowe wabaye umutu yanjye. Ibyo nashaka kuri cyo amashuri rero nageze aho natsinze, ariko ubwo kugira ngo tsinde sinamenye Imana nawe yavuye natsinze mutubuye nagiye gusibira insinda hariya. Noneho nakora ikizamini ndatsinda nzizaza. Ariko ubwo ntabwo ari mpamvu ni igikombe wa mbere wa 2 wa 3 biraterwa n'iki. Uzi ko bishobora kuba ari imyaka bajya batura ngo twagize imyaka myinshi kuko twatangiye dufite imyaka 7 8 9 ubwo abantu bikungu bafite 3. Ntabwo ni imyaka batura mu myaka ngo yari myinshi. Ndagenda nzigati aho komini yari turateta baranga bagize. Umuntu avutse muri 55 ariko ubu mfite irangabo muri 57. Baragabanyije ariko no muri Tokome mu wa 3 batukaye muri 23 narongeye kugabanyisha. Noneho bangeza mu 52. Ubu ngubu ko ngana sikongana. Ariko nabuze nta nicyo binatwaye. Ruwantu hari yakitujya kayibengera. Nibibuza gusazira igihe nzagomba gusazira
Nuba ntacyo bitwaye, ntabwo najya kurwana ngo nimungire mucya ngo navutse aha. Nuba uwo nduba nk'uko umuntu yashakishaga. Izaza rero tugerayo muri 2023 muzi byabaye, Habyarimana akoze kudeta baratwirukana. Ubwo ndagira ngo nihute noneho ndatanga rwacu aho data yaramaze iminsi ashaje, ariko ndagira ngo mbakore kugeze muri siziye kugira ngo bimenye neza binjemo. Uretse ibyo haguruka byonyine naratashye ndi kumwe n'umunyeshuri twiganaga, twari duturanye witwaga Petero Mutarambirwa, ufite agapira keza nibagiye turakina tugeze hagati iwacu aho nkatira njya mu rugo kuwabo hari hirya, agapira atangira gushaka kukanyambura, yaranyanda simbuka ndagafata bwiruka nkajya mu aranyukana, aho nyamusigaye arantuka itutsi byinshi, ariko cyane bivuga wagatukiwe kakanyenzi araturi itutsi byinshi. None yenegera umusaza yarakiriwe, ariko itutsi niki nyenzi niki ko bya ndandiye bahura. Ati ndio bikubwiye ni Petero Mutarambirwa hariya kwa Habyarimana, ati tira amakawa. Ariko hakaba hari ivangura rikomeye bigeze muri 1982 baratwirukana. Atugahitura abantu benshi. Icyo gihe ubwese Kayihura bari banamufunze, hagiyeho witwa Claude Nkurunziza yaramaze imyaka nk'ingahe. Noneho bakora amavugurura, tugiye kura dusanga abo birukanye bose n'abatutsi. Naje naha kuri superviture aha kubaza witwa Ngabire Thomas wari superviture nakoraga neza kandi nari natsinze, twaba tutamaze kabiri. Aravuga ngo bavuga Igifaransa. Kuko ndibuka bazanye kurahira ngo turahire igihe cyo twabonye akazi muri 2008 bazanye impapuro ebyiri, urw'Ikinyarwanda n'urw'Igifaransa. Nkoranye urw'Igifaransa ndahera mu Gifaransa. Ibyo bicyaha bikomeye, ariko si icyaha n'icyari ururimi cyahise, kuko twirukanywe n'abantu benshi cyane bo muri serivisi y'ubuhinzi n'abandi n'abarwaki bibi barangajije urubyiruko, hirukanywe abantu benshi. Dusanga rero ari ibyo byivangura n'ubundi barimo. Ubwo tenda ndakomeza ndagumya ndashakisha, noneho njya kwibera umukirisitu hariya Mukarage kuri paruwasi, ndaririmba cyane. N'ubu mpayakanye naririmba cyane. Noneho barankunda, hari umusenyeri witwa Kayihura Kizoroge wari bikere general, arankunda, yari umusaza mwiza. Hanyuma akajya anyereka Musenyeri Sibomana, umuntu utangaje, wari umuhutu ukunda abantu bose. Akavuga ati akanambwirwa ati ntabwo umurenga mubutekereje ibyaje, ntabwo umurenga atosha za gusabira ko namugeje n'uwo musenyeri wari umwungirije wari padiri mukuru hariya. Arambwira ati kuza gusabira ko umwaye Kigali. Yabimbwiye nyuma ajya kuri minisitiri witwaga Kamini Karongi, yangira ngo yari minisitiri w'ubuzima sinzi, aramubwira ati ndashaka kuzampera umwana kazi. Minisitiri ngo aramubwira ati musenyeri ati ntabwo byoroshye, uzaza n'indangamuntu tujoga mu rugo kugira ngo azakora ikizamini natsindwa agende natsinda atoya ndangamuntu. Nibyo tureba ati ibyo murimo rero n'indangamuntu. Ati ntabwo mbishoboye. Aragenda noneho araza arabintekerereza, arongera yagize bibiri atumira minisitiri Mugemana wari w'ibyumba hari wari minisitiri w'ubucamanza, aramutumira ngo yari amwigisha mu seminari, umunyeshuri mwiza yakundaga. Hanyuma Mugemana ntiyaboneka, aza nyuma gatoya arabibwira ati azanye icupa rya wisiki, no turaganira. Ati ndabubwira nti uzampera umwana. Ati musenyeri byoroshye ariko tuzamuhereza. Ubwo yatumye padiri Gakumba araza kumbwira iwacu hariya mu gitondo cy'izindura, arambwira ngo ngende mbonane na secrétaire général witwaga Yavani. Ndabyuka njya kwa Yavani, ahamagara minisitiri, bandi mu rwandiko baransinyira, njya kuba umwanditsi w'urukiko greffier hariya i Nyamirambo. Musenyeri yarankundaga rwose, yakundaga n'abandi bantu benshi cyane, yakirije n'abantu ahangaha muri jenoside. Yaravuga ati nanga akarengane. Yajyaga nansangaho undi ku rukiko akantwara akamara ifite igare nkarisiga akangeza hariya. Yari umuntu mwiza rwose w'agatangaza. Ubwo rero nakoze mu rukiko hari Nyamirama, ndongera nkora muri 90 inkotanyi ziteye,
ariko nari maze iminsi nsabye kwimuka kuko hari urukiko handi iwacu muri Muhazi hari igishanga kuri komini nsaba kuhimukira, ariko inkotanyi zateye ntarabona igisubizo. Hanyuma rero birangora kujya njye Nyamirama kuko bari banzi muri iyo nzira yose nanyuragamo, ariko ntibyabuzaga kunkambakambisha muri bariyeri kameze gatya, aho kugira ngo nce ku ruhande nk'abandi bati wowe ca munsi tukambakambugeza amatwi nkaca itorero n'ikigoroba ndangiza icyumweru nkambakamba ngeze aho nkajya mfungura ibihuru biri hepfo nkahunga bariyeri, cyangwa nkaca mu gishanga nkakura n'inkweto nkaca mu gishanga kugira ngo nshobore gutunguka hakurya ibishanga bigera ahangaha, kuko nabonaga ari ugutesha umuntu agaciro bakasunika wenda bati turanakuza ariko kambakamba no. Ubwo navuga by'ivangura ryari aho ngaho rirerire. Nageze aho u Rwanda narubona muri Minisiteri ngavuga hari igishari muri ya Jenoside yakorewe Abatutsi 1994 yabaye ndi umukozi wa komini w'urukiko ibya komini ntabwo nari nabivuye, ariko nubwo twakoranaga na Burugumesitiri Claude niwe wayoboraga niwe watukoreshaga inama n'igihe buri abavuyeho igihe cy'amashyaka menshi bagashyiraho abandi bantu ntaho bagiye abenshi bose ari Semanza ari Gatete bari basimbuwe, ariko ntaho bagiye bayoboraga abo bantu bakayobora na komini na Jenoside barayikoraga twarabarebaga, ntabwo rero bigeze bavaho kuko bari bishyitsi bikomeye, byari uburyo bwo kwesabisha ngo bagiye mu macyaro. Ubwo rero ndashaka kubabwira ibyo ngibyo. Jenoside rero iba muri 1994 ku itariki ya 6 ndi hariya ndi greffier kontabule ndetse urukiko rwa Muhazi, ariko iyo minsi mbere gato uhera muri 19 Gatete buriya ni wowe umuhanga urusha abandi gutegeka n'abo bumeze yajagaza kuri komine Muhazi gukoresha abakozi inama kubabwira abo yihererana ni Kayonza hariya hose ni wowe wayoboraga ababwira ukuntu bazakora, kuko niye bahungaga muri 1994 muzi bari wagiye abayoboye atyo agenda yica abantu inzira yose muri bajya Tanzania. Ibyo namubonaga kenshi. Ikindi na kane rero yabaye hariya noneho ndibuka yuko kuri iyo tariki ya 6 nari mfite kofu gushyiramo amafaranga, noneho ariko gakunda byari ibintu automatique kwibacyaho akantu gato uko biyeho n'ikiganza bigapfa byapfuje. Noneho amafaranga nari mfite mu mufuka nakiri 50 ndabitahana sinabona aho ngashyira, ngira ngo niba yarayibangirije, ariko sinzi ko yashyize umuntu ko bari bafite miliyoni nyinshi kandi barabica, ariko nzi ko naje kuyatanga ko guswa mu gihe cya Jenoside bari bafashe. Ubwo rero indege yaraguye ikongera kujya aho tujya tutangira kwishayisha mu rugo, nta n'umwe wajyaga no kugira icyo agura, bagendaga mu ntoki nyafite mu mufuka yagendana ntafite naho naburikiye kugeza ku itariki inama icyaduteye ubwoba ngo ni inama y'umutekano yo gushaka amahoro ngo abantu birinde ngo interahamwe zo kwa Gatete niko batubwiraga ngo bazirwanye. Yari tufu n'ahandi hose bagiye bakoresha hafi aho ngaho babeshya. Hanyuma byanangaje witwa mugenzi wari muri PL Power bamuhaye ijambo ariko byasaga n'ibyateguwe, aravuga ati reka mbabwire ati akabatutsi kashuye ati buriya ari umutate ntabwo umuhutu yigeze abana n'umututsi habe na rimwe, ntabwo mukurikirana amateka. Biratangaza ko hari undi muntu witwa Karisiti waje kuvuga atari ntavuze ntabwo, ariko nta gaciro babaye kuko yari umututsi. Yigeze abana muri niyo mpamvu tugiye kubivuna tukabatanga ndetse ngo bashaka kutumara. Ubwo buryo bukunda gukoreshwa bwo kubeshyira abantu bagiye kubika bagira ngo babashyushye. Noneho turahenda Karangwa ati mujye kwirondo gusa murinde abantu bashaka kuza bo kwa Gatete, ariko byari kuturagira ngo turare tugendana nabo. Bagendanye nabo bigeze nko masaha 9 saa 10 z'ijoro, aho twari turi mu gahanda k'iwacu ngo turagize tutagira ibyo dukora twashobewe. Umugabo witwa Mugina wavuye muri iyo nama yakoreye hariya kwa Gahiza muri iryo joro bashaka gutangira saa 11 kwicara. Araza noneho babona umuhungu wari mwitwa wanjye Mucumbitsi mugufi cyane atamuzi yango hari yarinyweye umuntu, araza aramwongorera urabizi wari abatutsi ko bari bavuga tugiye kwica tuvuye muri abantu hariya byarangiye tugiye kwica, kandi arabwira umututsi bageze barabonye barazamuhuza bamusubiza mu cyucu. Uwo mututsi araza atubwira ati byarangiye rero bagiye kutwica
bakoze inama none mugina yabimbwiye noneho turiyo dupirwa niko cya kintu mwabonye cyagurukaga aho ngaho twaraho turiyo dupirwa bamwe baca abandi bakahirya nanjye nagenda njya mu rugo utwagenda na karadiyo twumva aho tugeze waburakeye turaho tugana aba bantu bahereye koko imusozi uriya umurenge icyarese yitera mwazi n'akagari k'akabare ngira ngo nabyeza bahereye muri bya bice byo kwagahiza hepfo tugoswe na Muhazi kugeza handi gishari hirya irazamuka igafata na Murambi n'akagari ka Murambi ngubu aho icyo cyarese yitera kabare cyari hagati y'amazi ugihere hejuru ku mutwe ukabota nta handi abantu bashobora kureke kujya mu kiyaga cy'amazi nuko babigenje mu bihera saa 11 barica ku muhanda w'amanura noneho abantu bose bavuye bakwirwa abantu barashoberwa baribuka bajya kukanura amaso kuri Muhazi babu ubwato bari bwarakuwe baburiye iyo bagana baburi iki noneho jewe nkanibaza nti ariko abo bantu bo twajyaga tubaha inzoga baratwica arabwira ati mwebwe mbere yo gusahura matora n'ikindi cyose mubanze mw'icumuno mujye mubaza mu bariho abantu za matora nzazibagabanye nuko ati mubanze mushake muri bo muri bajya munsi y'igitanda naho nasimbutse numvise bimeze bityo giruka nkandamaruka nanjye isa n'ugiye kuri Muhazi hanyuma ngeze hepfo njya kugera kuri Muhazi numva natinye kumaruka numvaga hepfo inyungu zivuga ku gasozi mpagara ahantu hafi y'urugo rwari ruhari n'umusaza wishwe nawe muri jenoside umusaza w'umwarimu witugabera igihe nyahagaze mbona umwana nawe wahigwaga ariko yari umwana w'ikibuga w'igipfamatwi utabasha kuvuga mbona nawe yahagakanira amaso yawe wahazi noneho ndamukurura ndamufata numva akayira ashaka gucamo bagatangatanze n'akariya bagatangatanze kandi hepfo zirabuye ndakata njya mu rutoki hepfo aho hari akantu k'umuringoti harimo n'akantu k'umuko gafite ibara tugunda aho ngaho muri uwo mugodi nagize ingorane uwo munsi z'umuntu utuzuye ubana nawe aho ngaho kandi abicanyi basimbuka hirya no hino nuko akavuga ati ndashaka kwirira nkamurya inzara nkamukandagira nkamuriga ati barakwica tukongera hashya nk'isaha ndashaka mama ndashaka ibitoki nkongera nkamuriga niriwe muniga imitsi ishiramo ariko ngize amahirwe bigera nka saa 4 y'icyo mbona nabona ariko numva abantu bashize cy'ibyo babaye noneho ndamuzamura mwereka akayira kagani wabo yarigiye baramwica kagani wabo noneho nanjye ikimuranyo ndazamuka ntihabonaga njya mu bihuru ndagenda hafi y'urugo rw'iwacu numva bahagose barabacanye amatara hirya yabo numva barakora inama ku kibuga cy'umupira cy'iwacu aho ndakomeza ndazamuka ndibwira nti ngiye mu Karangi kuri paruwasi aho nasengera nta nubwo abantu amakuru nayo nta nubwo abantu banyica nagiye kuri paruwasi ariko nkagera numva ibyo bavuga bakora inama hirya no hino n'amasitimu n'iki baraye bakora kuri iyo tariki 12 nibwo abantu nka 90 hafi n'9% bishwe muri kariya gace kuko uwo munsi bishe abantu babamaraho noneho numva abantu baravuga kuri paruwasi bavuye ndetse banavuga ngo namurigo niho yaguye bavuyeyo bisha abapadiri bisha abantu bose bahahungiye avuga ndisunda gihe uburyo kuzamuka mu masaha moya umvi wacu ngera haruguru kwa Gahiza hari nka kilometero 1 cyangwa 2 ariko nahageze amasaha 10 yose y'ijoro nabuza aho nca ngenda ndyama nca mu rutoki ndyama ngeze haruguru kwa Gahiza muraho nerekeza muri bacanye imiriro noneho mfata gahanda kagari Murambi hepfo Murambi noneho ngeze hepfo mu binyoni ziravuze burakeye ntekereza gaketu kari karaho ngaho iruhande nayo isanzwe nzi kandi ahirwaga ariko kari kararwaye kararengera akantu kafuye amatwi ari gafite umukobwa uraho ngo ufite n'utwana tubiri hasubira mu mundi yanjye rero abo bantu bahunze batsindwa b'abasirikare benshi baraje bajya hejuru y'umugina kandi umugina wari munsi y'ahundi ndwaye inkorora ariko sinashoboye gukora naranze bakavugira hejuru yanjye ndi munsi yabo noneho nkenda guturika nkihangana ngo ntakora baza gatemba mu mazuru mu kanwa be nanga gukorora iyo nkura babarabiye bageza aho rero ubanza inkotanyi zarababonaga bari benshi zoheza cyakatirusha kikubita umuhanda aho ngaho noneho nanjye bikubita hasi barajyana noneho ndakuruka njya mu nzu zihira
yavuze inzuzi bagasika njya munsi y'inzuzi nazo zicengera munsi neza zijya munsi ngenda negera ako kabo kabona ari noneho ngiye kubona ngo itsinda ry'abasirikare bamwe baciyeho bajya muri ako kabo hasigara abandi inyuma abandi kandi bari inyuma yanjye barageze icyo bansa nanjye ndaryamye hasi ngo abantu bari barakura za nzuzi baza bandi ndabona abantu nibangera barangiye cyangwa banteye izuba noneho ivumbuka muri za nzuzi ndahaguruka nsa n'uwegera ako kabo baba bari mu rugo barabona bati murase ni inkotanyi reka da ntabwo ndi inkotanyi ariko nayo maze icyumweru ubwanwa bwayizingurije inkweto nazijugunye imyenda yarabaye sinzi ubwoko bwayo nta nubwo negukaga mu mpagarara noneho ngira ntya nyine ntabwo rwose ndi inkotanyi bati baraza abandi batutsi inyuma baraza n'abandi baraza bashyira hagati umuntu rero ntabwo aba azi ibyo avuga muri bene biriya ndaza kunababwira yuko umuntu agira agapfa kandi ariko noneho baraza umuntu umwe hari umwe mu bicaye bavuga ati ndamwica pe namubonye n'umututsi ndamwica ashyiraho izo za nkota zabo za bayoneti mu matwi n'iki bari bashyize imbunda habonyeho ariko uwabayoburaga ni n'ubwo bavuga ngo premier serija ni wabayoburaga yafite n'ikintu bya bindi bizingurije by'amashini by'amasasu w'inzobe akakumya kabihorera akareba hirya akareba batireka akantu baretse tukakica atariko turakicira bati n'utuzi ariko ubundi ko turwana n'inkotanyi turwana n'abatutsi numva baduhuyemo gake noneho batangira kumbaza ngo ubundi uri umututsi ntisindiwe nkubita urushyi ntidiwe bati nta ndangamuntu ufite ntayo nkubita urushyi ntindayifite noneho bati mbese uratuka kuko nageraga nayo inkotanyi ziri mu gihe abandi bahunga bazihunga bo bagaruka hirya nageraga narahoze bati iwanyu ni mukaranje kandi simo ahubwo niho najya nahungaga inkotanyi ijya hepfo nkubita urushyi ntidahunga interahamwe bari barasaka n'indaga ngo barayibona bati tumwica waba umuntu ntabwo ariko ndabona nkaho waba ushebuja wabo areba cya kindi gishaka kwica arayabwira ati ibika amafaranga icyashingiye igihugu cyari sinyizi nabonye amafaranga bayatwaye biharugurwa ntabwo amafaranga yose murayatwaye ni mu mparabiki kuko boshye hari aho nzajya guhaha kandi ndi umupfopfu pe akaburi rero woshye amafaranga magana inote bizijana zishangamo noneho rero aragumya bese arabanyima kandi bose akunda noneho ugeze aho bashaka umukompesinga baramubwira bati turabizi ubwo rero utabyemera kandi umuntu ushobora kumusa reka tumujyane hari mu mago ushinzwe aho uri hirya aho ngaho hari guhaganiza aho bakanditse warasanaga n'izo nkotanyi bati agenda bari guca urubanza ati ibyo ntacyo nari nzi ijya akora amakuru narayumvaga hari umuhanda ko abantu bagiye bakuramo amaso abashahura cyane rwose ibintu ndapfuye ibirayi kuko nta muntu w'interahamwe wari wahageze n'abasirikare bonyine sinzi ukuntu byaje bati imbere tugende noneho uko muri sinari nigeze mpagarara neza ngo nembe kubera uko benda kuntera ibyuma n'iki ubundi nari mpagaze nta sinzi niba mubibona neza nihinye noneho nzamuriramo ukuguru nta nterega naramugaye ninararemaye ukuguru ndakuzingazinga nisingende nisimbashe kugenda nararemaye ikirego numva ikitima noneho ntabwo kugenda rwose umuntu amwisiranga ndaho barongera banzamura n'uzambuka niboshye rwose umuvure batawe nimurebe umuntu aranterura amubita hasi ibyo kunjyana bibareba kuko ntabwo banyice cyangwa bagenda banyikoreye bavune ariko ntabwo bigende nigenza njya gupfa ndabyanga sinzi uko byaje noneho barandika wa mugabo aravuga ati mwoje tugende n'ubundi ko niba yapfuye abandi bazamwica ariko ibyago nagize nyuma abantu babiri bari bahasigaye
burya muri bariya abantu bicaga nubwo bari benshi bica 99 habaga harimo umuntu urabona haje abo babiri bari mu nzu nabo bumvaga bakubita amasahani bashaka ibyo barya inzara yari yabishe bahari barabibuze bakombaga mu nkono noneho barasohoka duhurira mu muryango ariko bakaba banyumvise intanga y'amafaranga bati amafaranga wari ufite ureba hano ndayaba hano bati nta n'abaki ni dore nifite 200 hano 200 yatagura n'icupa n'amacupa abiri ureba turi babiri ndongera nesuza mufu noneho aterega nakwicara wayamana wajaza miliyoni hari n'abantu benshi nishi uwa kabiri ariko igihe wiki abantu urananiwe uyu uramwica kuri we yapfuye ati ndamwica nubona namujugaye simusigo agumya motora amaboko akuza uburyo ngiye kumva naho aho nabaga mu gihe uraho ngaho hirya hari ihene kuva bayahuye bongeye kuyicyura yabyaye nabanaga nayo nayo ifite ubwoba ku buryo yabyaye n'utwana tubiri kagira ngo kuvuga bikavuga kubera ibintu byarasaga ayo kaziho kandi buda kubita nayo yagize ubwoba bitavuga n'abana badahebe hanyuma n'utwana twari tumaze nk'icyumweru tuvutse dutangira gusa dutana irahebeba turi kumwe nabo imbere y'umuryango ngo bamfashe ati cyo niki wari waho ushaka kurusha ni ihene ati ihene inaha ihene atushyigiye byari kurabara kwinyereka nk'icyo ngeze aho nawe nigombaga atayihene ariko wagishe vuba ntabwo ujya kujya kwereka ihene ati giye winyereke ndanakwica ndagenda ndayimwereka iyo hene nayo yapfuye nabi barayikurura utwana badukubita imigeri noneho baraza basukura kuri icyo gitabo cye cyitwa amarembo y'urwejo yabonye ko umuntu harimo ibintu bibiri noneho hari agapoemu gatoya nanditse nakosorezaho ako gapoemu kitwa yari afite igitabo cy'amapoemu menshi ariko ashyiramo kamwe nafashemo kamwe kitwa ikambere bavuga urugo iwabo imuhira mbese ahantu bishimira ikambere mu rugo n'ahantu iwabo yaravuze ngo ikambere ku ruhimbi ikambere ku irimbi urumva mu kanya gato hari ku ruhimbi aho batereka amata bishimye mu kanya habaye ku irimbi abantu batangiye guhanga umuntu ateye ashobora kuba ari ibyo bintu ikambere mu bahungu ikambere mu bahunga abahungu bishimaga bakira umupira batangiye gutemuka barahunze nuko u Rwanda byagenze ati ikambere mu bakobwa ikambere mu bakoboka abakobwa bari bameze neza bishimye babyina bakeza batangiye gukoboka barafatwa ku ngufu bagize bati nuko u Rwanda byagenze ati ikambere mu basenga ikambere mu basinda abantu basengaga bavuye mu rusengero bagiye gusinda uko mu Rwanda byagenze ati ikambere mu ndaro ikambere mu nduru hari ahantu heza mu ndaro aho uruhukira noneho habaye mu nduru umuntu harimo ibyo bintu bibiri wakuza kimwe mu nzira zacyo kigakurikira ibintu cyangwa kigasiza murakoze ndabashimiye ukomeze kwibuka twiyubaka cyacu hari icyizere mu rubyiruko cyo kongera kubaho kandi tukabaho neza ndabona umucyo utamirije u Rwanda ureke guheranwa n'agahinda mbega umubyeyi mwiza Rwanda ngobyi yaduhetse Rwanda ngobyi yaduhetse Rwanda wehe Rwanda ngobyi yaduhetse
cyane yo kuba abantu bakunda igihugu cyabo, abantu baharanira igihugu cyabo. Aba Batutsi rero twibuka bari abakozi bo mu cyahoze ari perefegitura ya Kibungo ndetse perefegitire n'ibyahoze ari superefegitire, ubu ngubu ari intara y'Iburasirazuba, ndetse n'ibyahoze ari amakomine nk'uko bayatubwiye atandukanye. Ubu ngubu ni akarere ka Rwamagana. Aba bantu bishwe mu buryo bw'agashinyaguro bukomeye cyane, kimwe n'abandi bose mu gihugu cyose. Abicanyi ntaho basize inshuti z'Imana, kugeza n'aho ubu ngubu hari uturere, hari imirenge udashobora kubonamo umuntu warokotse jenoside. Ibyo byarabaye mu gihugu cyacu. Niyo mpamvu rero dushaka kubibutsa bimwe muri ibi bikurikira mu byabaranze, bigaragaza ubutwari bari bafite, bityo bikanaducengeza mu gukomeza guharanira no kuguma mu ndangagaciro ziranga Abanyarwanda. Aba bantu mubona nk'uko ubuhamya bwabitubwiye baranzwe no kwihangana, barihanganye by'indengakamere, babayeho batotezwa. Muzehe muri rwo yabitubwiye, simbisubiramo, aho umuntu akubuza uburyo bwo kubaho, nk'uko Umunyarwanda yavuze ngo ubura icyo utukenwa inka ukavuga ngo dore icebe ryayo. Umuntu akakuziza gusa ngo uvuga ibifaransa byinshi, kandi nabyo byari iby'ingirakamaro muri ako kazi. Baratotejwe bihagije, bagakora cyane bitanze ntibashimwe, barazengerezwa, ariko bikabaha ishyaka ryo gukomeza. Niba bakwirukanya ukajya ahandi, bavuga uti wenda hariya ahari aho uyu munyarwanda undenganyije afite icyabimuteye, reka mpungire hariya, ariko naho ugasanga n'icyo. Ibi bintu birakomeye cyane ku gihugu cyacu. Aba bantu bacu baranzwe n'umwete no gukora no guharanira kwiteza imbere, guharanira kwikura mu bukene, mu butindi. Nubwo leta yakoraga ikintu kimeze nko kugushyira mu gutsikamirwa n'ubukene, ariko Imana ishimwe, leta y'ubumwe bw'Abanyarwanda iyobowe na nyakubahwa perezida wacu adukangurira iteka kwikura mu bukene. Yaranabivuze ati urugamba dusigaranye ntabwo ari urw'amasasu, ni urw'ubukene. Izo ndangagaciro abacu bagiye bari bazifite. Aba bantu bacu bari bafite indangagaciro yo gukunda igihugu. Nubwo batotezwaga, nubwo bacunagizwaga, nubwo bamburwaga ubuzima, nubwo icyo babaga batunze bakibamburaga, umuntu akakwambura inka utunze bakayirira imbere yawe, mu maso yawe, umuntu akakwambura ubutaka ufite umugaragaro, nuko muzehe yabiduhayemo ubuhamya, akavuga ati rwose ubu butaka si ubwawe, igirayo. Ariko kuko bari bafite indangagaciro yo gukunda igihugu cyabo,
ibyo bivuga iki? Bivuga n'urukundo bakundaga igihugu cyabo. Muririmbyi yabitubwiye neza, bari bafite urukundo rwo kwemera ati ubwo hanyambuye aha reka njye na hariya, ariko ugira amahoro nanjye ngira amahoro kubera ubupfu. Iyo ndangagaciro aba bantu bacu bari bayifite. Bisaba iki? Bisaba urubyiruko rwacu kwita kuri ibi bintu ubuyobozi bwacu buhora bubabwira buri munsi. Ibi niyo mpamvu tubisubiramo, tuzahora tubisubiramo. N'udashaka kubifata uyu munsi n'umwaka utaha azabifata, n'ukurikiye azabibwirwa kugeza igihe azabifatira bikareka kujya mu bwonko bikajya no mu ngiro akabikora. Nta kundi, igihugu Imana yarakiduhaye ntabwo tuzakivamo, ariko ababi bazabwirwa kugeza igihe bazahindukira beza. Imana yacu izabidufashamo. Banyakubahwa rero bayobozi, izo ni indangagaciro zaranze aba bantu bacu, ariko natwe tugisigasira. Izi ndangagaciro zabaye umusingi ukomeye imfubyi n'abapfakazi ba Jenoside yakorewe Abatutsi bahereyeho bubaka ubuzima bwabo, bashyigikiwe n'igihugu, bashyigikiwe n'ubuyobozi bwiza Imana yari iduhaye nyuma y'aka kaga, nyuma y'iri shyano ryari riri mu Rwanda. Aka karere rero duherereyemo, nk'uko babivuze, nk'uko nyakubahwa Berine yabivuze, Jenoside yakorewe Abatutsi yakamazemo igihe gito, umutangabuhamya yabivuze, ariko kubera ubukana n'ubugome bwari bushyigikiwe n'ubuyobozi, kuko ntabwo umuturage yahaguruka ngo avuga ati ngewe ndahagurutse mpagurukanye umupanga ndatemye aka kagari cyangwa se umudugudu ndawararitse, adafite abamushyigikiye, adafite ingabo, adafite ubuyobozi. Oya, barabashyigikiye, ibyo bintu barabikora, barareka imbaga bikomeye bashyigikiwemo n'ubuyobozi. Niyo mpamvu rero ibi byose byashobotse kugira ngo bice abantu. Mwabyumvise, abitwaga abajandarume aribo bashinzwe kureba, gucunga ubuzima bw'abantu, abo nibo bari barimo ahubwo bashyira imbere bati imuriye umuteme, turabashyigikiye, turi hano, bagashyigikira ujya kwica, aho kugira ngo bashyigikire ko habaho ubuzima k'umuntu Imana yemeye ko habaho, akavuka ntawe ubishaka, umuntu akaza agahaguruka ati njye ndavuze ngo wowe pfa. Ngo ni ubuyobozi bwashyigikiye ibintu nk'ibyo. Iyi Jenoside rero yakorewe Abatutsi muri aka karere, ntabwo twabura kuvuga nanone umuntu witwa Laurent Semanza wayishyigikiye cyane mu buryo bw'indengakamere. Yari burugumesitiri wa komine Bicumbi, yabaye burugumesitiri igihe kinini cyane, urumva yari umuyobozi uzi aka karere cyane, uzi buri hantu hose, ufite imbaraga. Aho abereye umudepite, yaje kubivamo aba umudepite, ubwe akagira uruhare mu kugena umusimbura, ari we yashyizeho Juvenal Rugambara. Bari bahuje umugambi mubisha rero wo kurimbura Abatutsi, barabikoze. Nicyo kimwe kandi n'abandi ba burugumesitiri bo mu yandi makomine yaragize
iyi perefegitura n'izi subperefegitura. Kudapfa kandi bwa kabiri rero turashaka abanyarwanda b'abayobozi bazima bumva ko tutapfa kabiri. Byumvikane ko tugomba rero guhora turwanya jenoside n'ingengabitekerezo yayo buri munsi nta kudohoka. Ibi kandi tubikora mu cyerekezo n'amahame yaranze FPR Inkotanyi. Tuyisubireho nabwo tuvuga amahame yayo, kuko mu mateka y'urugamba nibura ugomba kuba ufite ibintu bine by'ingenzi. Icya mbere ugomba kuba ufite impamvu. Icya kabiri ugomba kuba ufite umuyobozi, a leader. Icya gatatu ugomba kuba ufite intego. Icya kane ugomba kuba ufite politiki nziza. Umuyobozi musubireho ni umuyobozi w'ikirenga, umuyobozi w'indashyikirwa ushobora kuhavana mu mwanya kuko bagiye mubibona. Iyo politiki FPR. Ifandwa TV, Factory Wandwa Magana.